harimo components nyinshi hari ibyo kubaka ubwiherero kurandura ikibazo cy'amavunja kubaka ibiraro na mobilization niho twagiye tugaragaza buri mufatanyabikorwa n'aho tugenda dukora ibindi twakozeho hari components zitangwaho raporo buri cyumweru kuri human security ni components zirindwi ariko hari ibindi bibazo twashyizemo amakuru ajyanye nabyo hano ibijyanye n'abangavu batwara inda n'ibijyanye n'abana batishoboye ibyo ngibyo ntabwo biri ba reported buri cyumweru ariko amakuru yabyo nayo tuyafite muri iki cyumweru ikindi dufitemo hano ni ibijyanye n'amazu kubaka amazu kuri category 1 noneho na food security nk'uko nabibabwira kuri iki ngiki ni component y'imihigo nubwo imatinze ahangaha ubundi iki gice cyari umwe wa human security iki ngiki kikabamo imihigo ariko ahangaha twamapinze imihigo duhuriraho n'izindi nzego cyane cyane ifite ikibazo twari twafashe imihigo itanu yonyine duhuriraho cyane na central government cyangwa izindi nzego za leta tuyishyiraho ahangaha nayo muri iyi tablo ni amakuru atangwa ni ukubera ko hariya tutahabona ku mwanya ariko nayo ni imihigo urebye ifite ibibazo ntabwo iyi mihigo ariko nayo ni imihigo urebye ifite ibibazo ntabwo iyi mihigo turarisikinga kutayigeraho ibyo aribyo byose cyane nk'imihigo duhuriraho nk'iyi ni hariyo duhuriraho na WASAC hariyo duhuriraho na Minicom n'imihigo twabonaga ikiri mu akabazo kugeza ubu ngubu tutarabona umurongo w'uburyo izakorwa iyi tablo ni amakuru atangwa buri cyumweru za components za human security zirindwi zitangwaho amakuru hari ingo zidafite inzu ingo zifite amazu atujuje ibisabwa ingo zidafite ubwiherero ingo zifite ubwiherero butujuje ibisabwa ibijyanye n'imirire mibi ingo zibana n'amatungo n'abarwaye amavunja kuri izi components zirindwi zitangirwaho raporo buri cyumweru twagerageje gushyiramo imbaraga aho bishoboka kubera ko zose ntabwo dushobora gukemura ibibazo ariko aho bishoboka nk'ikibazo cy'ubwiherero ingo zidafite ubwiherero kugeza ubu ngubu mu karere ka Rwamagana nta rugo na rumwe dusigaranye rudafite ubwiherero twabigezeho dukoranye n'inzego zo hasi hari commitments z'aba executive b'imirenge bagenda dufatanya mu gikorwa cy'imiganda twari dufite ingo 763 ubu nta rugo na rumwe dufite muri Rwamagana rudafite ubwiherero iyi kampeni ya mbere yakozwe mu gihe cy'iminsi 10 tuva kuri aba bana 548 mu muhondo tujya ku bana 752 n'abana 96 mu mutuku tugera ku bana 30 nyuma yaho twateguye indi kampeni yitwa the 10 solid days nayo yakozwe igihe cy'iminsi 10 uburyo twakoraga izi campaigns dufite umufatanyabikorwa hano witwa human nutrition amafaranga twagendaga dukoresha muri iki gikorwa ni AAA yari yaduhaga tugakora ibikoni by'umudugudu muri iyo minsi twihaye kampeni izamara buri mwana yatendinga tugakurikirana uko bizaba bimeze iyo kampeni irangiye kampeni ya kabiri yarangiye dufite abana 157 mu muhondo n'abana 18 mu mutuku izi faze zabanje ebyiri twapimaga ikizigira cyo kuboko ku mwana dutangira iyi kampeni ya gatatu yitwa gafatiraho kampeni twafashe noneho ibintu bitatu twapimye ikizigira cy'ukuboko dupima ibiro dupima n'uburebure tuva ku bana 157 aho kugira ngo bagabanuke bajye ku bana 638 ni ukuvuga hari abana twapimaga ukuboko tukabona nta kibazo ariko ibiro ugasanga bimusubiza muri malnutrition abo bana nabo bongeye kwiyongera haza icyumweru cy'umwana n'umubyeyi cyabaye mu kwezi kwa 10 ubwo muri icyo cyumweru ntabwo twari dufite tugera kuri 88 mu muhondo
tuva ku bana 30 twari dufite mu mutuku tugera ku bana 26. Fase duherutse gukora ya nyuma ni operation 114 yari ifite ababana 184 mu muhondo na 26 mu mutuku. Noneho twarambwira reka turebe ko dushobora gukemura icyo kibazo cyose burundu, ari naho havuye izina rya operation. Twagiraga ngo nibura abo bana dufite dukemura ikibazo, ariko ntabwo byashobotse kubera ko yarangiye dufite abana 27 mu muhondo n'abana 3 mu mutuku. Mu kwezi kwa kabiri, iyo operation yabaye mu kwezi kwa mbere, kuva 22/12 kugeza ku 9 z'ukwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa kabiri raporo yatanzwe, twari dufite abana 41 n'abana 4 bari bongeye kwiyongera. Ni ukuvuga nubwo dufite icyo tumaze gukora, ariko iyi ntabwo ari achievement, ahubwo turimo gushyiraho ingamba zo gusasteninga ibi ngibi. Kubera ko ukora campaign hashira igihe kinini umwana atongeye kwitabwaho akongera agasubira mu mirire mibi. Kuri sustainability y'ibi ngibi rero nibyo twashyizeho 7 groups kuri buri mudugudu. Ntabwo bafashe aba babyeyi b'abana bafite imirire mibi gusa, ahubwo bafashe ababyeyi bose barabahuza kugira ngo nibura bagire izo group bashobora gukurizanya umubyeyi niba. Za components dufite muri tablo cyane zituri pontinga kuri cyumweru, izo twari twamapinze kuri izi maps eshatu. Iki cyumba cyane gisavinga abayobozi. Iyo yinjiyemo nk'urugero nk'aha ngaha dufite 147, kuko iki ni twamapinze issues. Ni ukuvuga aha hari ikibazo cy'ubwiherero 147 butujuje ibisabwa. Nibura ku buryo yinjiramo umubare munini agahita abona akabiri, ku buryo agiye no kuri terenye byaba mu kindi gikorwa ashobora gufata muri uwo murenge akawusura. Nk'ejo bundi task force yadusuye ku rwego rw'igihugu, basamburinze imirenge batwese karenge nke, bashakaga imirenge ibiri yegeranye bakatubaza Nyakariro na Karenge niho basuye. Utugari twegeranye ni utuye bamwe muri Nyakariro bafite yenda ubwiherero bungahe na Karenge, ku buryo byorohera umuntu kuba ari hano kumenya ahantu yajya n'ibibazo agiye gusangayo. Ajyanye n'umuhigo shyiraho inyandiko twagiye tumenyesha inzego aho tuzubaka, shyiraho inama za technical committee zigenda ziterana kubera ko twe tuzigira mu mabwiriza, shyiraho ibijyanye n'isoko, ahangaha ni amasoko ya construction materials n'amasezerano, nashyizeho amasezerano. Shyiraho isoko ry'ibikoresho equipments z'amashuri, naho twakiriye ibikoresho, hari ibigurwa na Minedic, hari ibigurwa natwe, reception notes ni izi ngizi tugeza hano. Shyiraho payments tumaze gukora, shyiraho na reports za monitoring n'izo dutanga mu zindi nzego zirimo hano. Ikindi kirimo ni drawings, amashuri twubaka na toilets uko bimeze. Ibiri inyuma ni ama ordre de mission n'amaraporo y'imirenge. Kirangiye buri raporo yatanzwe n'iyi yagiye kuri Eastern Province ijya no kuri Minato. Za baruwa zose za buri muhigo turazizuza zikajyamo hano, ku buryo nuko umuyobozi ashobora kuza akabona ko harimo raporo za buri muhigo, cyangwa akabonamo raporo ihoramo akashobora kujya gucikinga. Ubwo dufite agatabo ka transmission letters za kota 1, tukagira na transmission letters za kota 2 zijyanye n'ibi ngibi, za raporo kuri buri muhigo.
guta kuri buri muhigo hari mu ibaro usibye wateganyijwe ushobora gusanga hari umwigo wateganyijwe muri kota 3 or 4 ubwo ngo nta raporo ugira kuri kota 1 ariko nibura buri umwe ufite igikorwa raporo irimo hano mukaza hangara se ko ya ibyo dufitemo kuri plasma y'imihigo ni ibindi na raporo ya kotas iyo faili ngamuha ni ukuvuga faili ifitwe n'umukozi ariko akora kopi ya raporo yatanze ya kota iki ni cy'umwaka ushize twabitangiye umwaka ushize ubwo ni final report cy'umwaka ushize Ni mi video hepo. Ni video hepo, ni video food section.